Mahoro y'Imana nakomeze kubana namwe inshuti bakundwa mwese mukomeza kubana natwe umunsi kuno mu makuru ndetse n'ibiganiro bya sport tubategurana ndetse tukabagezaho umunsi kuwundi byinshi cyane turebera hamwe babiriho biravugwa hano iwacu mu Rwanda mu nguni zigiye zitandukanye z'umupira w'amaguru tukaza kuba tubahereza amakuru ahari cyangwa se nyine ukuri kw'amakuru ni umukino wahuzaga ekipe ya Rayon Sport ndetse na Gasogi United ni umukino w'ishyiraniro wari umukino w'ishyiraniro ariko byaje kurangira Gasogi United igize itya yigaranzura ekipe ya Rayon Sport iyitsinda ibitego bigera kuri bibiri byose kuri kimwe umutoza Mohamed Wade amerewe nabi n'abakunzi ba Rayon Sport ku mbuga nkoranyambaga umwe mu influencers yagize atya abaza abamukurikira ati se uyu musaruro w'iyi ekipe turawegeka kuri nde hari byinshi abafana ba Rayon Sport batangaje tugiye kurebera hamwe gatanu kuri gatanu ariko reka duse nk'abararanganya amaso muri lineup yari yabanjemo benshi bavuga bati kwicaza Eritier Ruvumbu nzinga rwose umutoza yakoze ikosa rikomeye cyane ngo yivangiye cyane ndetse biza kuba karusho aho yinjiriye mu kibuga dore ko yaje gutsinda n'igitego kimwe cy'impoza marira cyagaragaye kuri uyu mukino Yes tugiye kurebera hamwe cyangwa se uraza kumenya iby'abakunzi ba Rayon Sport batangaje ndetse n'umusaruro muke uwo babegekaho nyine nyuma yo kurebera hamwe ibi bitekerezo turaza nanone kandi kurebera hamwe what next ese ni igiki gikurikiyeho niki kigiye gukurikira nyuma yuko ekipe ya Rayon Sport itsinzwe na Gasogi United ekipe Prosperous itsinzwe na Gasogi United yari zeza ko yo hagati yayo na mukeba wayo APR Football Club harimo ikinyuranyo cy'amanota agera kuri atandatu ariko yatakaje ubuhagiyemo amanota agera ku 9 yemwe hari n'abatatinye kuvuga bati Rayon Sport rwose mu gihe utekereza igikombe cy'amahoro ngata amanota 9 kuri APR Football Club ngo ntiwayakuramo ariko abakunzi ba Rayon Sport bakavuga ati amanota 12 twagiye tuyakuramo ndetse na 15 ati aracyari kare cyane kandi ngo tuzihurira ngo tuzongera tuyitsinde tuyihabye mu buryo bukomeye cyane umwe mu influencers cyangwa se umunyamakuru Axel Rugangura yagize atya aravuga ati Rayon Sport itsinzwe bibi igitego kimwe ku busa nyine itsinzwe na Gasogi ibitego bibiri kuri kimwe ati hanyuma rero tuganire murabyegeka kuri nde ingurutyo Axel Rugangura yabajije abamukurikira ku mbuga nkoranyambaga benshi bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bigiye bitandukanye gusa nawe uraza kuduhereza ibitekerezo byawe muri comment gusa hari ubundi buryo bwo kuzajya ubana natwe ndetse ubonera amakuru kugiye yo muri ekipe ya Rayon Sport yuko kanda subscribe cyangwa se katwandikira kuri nimero yacu ya WhatsApp 0792278 tugagushyira muri groupe ya Rayon Sport cyangwa se ugaca muri description y'iyi nkuru urabonamo link ya WhatsApp ikandi maze winjire muri groupe ya Rayon Sport zajya ukuramo amakuru kandi yizewe Yes, umunyamakuru rero cyangwa se uyu influencers Axel Rugangura kimara kugira cya akabaza abakunzi batu uyu musaruro turawegeka kuri nde. Undi yagize ati hariho uwatangiye agira ati Rayon turi busy, turi gucuruza imigati, ibintu by'amanota ntayo dukeneye akakanya. Undi yagize ati amashyi menshi kuri president wanze gushaka umutoza akatuzanira abafundi babataka ngo batamwaka rekritoma kugira ngo akomeze kwishyura madeni neza undi yagize ati iyo wogeza match bari gutsinda ubwo yavuga Axel Rugangura undi yagize ati ikibazo gifitwe na Jean Fidèle nabo bayoboranye this is disgusting game I have ever seen undi yagize ati kumigati yapfuye undi araseka cyane rwose aseka Rayon Sport mu buryo bukomeye cyane undi ati wade yakabaye iyakatishije iya saa tatu agiye kwigira Ten Hag 2 nyine ngo yakabaye ategeye iya saa tatu ngo agiye kwigira Ten Hag ku gahuru undi yagize ati hoya Rayon ntitubeshye burya ni imigati Gasogi iradusuzuguye abayobozi babiri ati bibereye mu migati undi yagize ati ntabwo kubyege ati ntawo kubyegekaho kuko kuva kumufana w'Irusizi mubwe yeye kugeza kuri rutahizamu na president
hose Rayon Sports iroroshye ngo bajye bemera abafana ba APR ngo turishimye. Uyu ni umukunzi wa APR wagize utya nawe aza gutanga ibitekerezo bye. Uyu nawe yaje aragira ati ubuyobozi bwa Rayon Sports bariraye barakabya abandi ba, ati abandi bagiye Zanzibar abandi basigara botsa ibigori hanyuma ngo baratsinda gasogi. Ni ibitekerezo by'abakunzi ba Rayon Sports barakaye mu buryo bukomeye cyane batumva kuntu ekipe ya Gasogi United igize itya ikabanyagira ibitego bigira kuri ibi byose kuri kimwe kandi ubona ko ngo yabakinanye neza kandi iyi ekipe ya Gasogi United ngo yakinye imerita cyangwa se irusha ngo Rayon Sports ngo nubwo Rayon Sports yagira gutya igatambikamo akabukuru ariko byose byaje kurangizwa nyine n'ibitego bya Gasogi United. Ni byinshi byakomeje gutangazwa n'abakunzi ba Rayon Sports ubona ko bababaye cyane gusa nanone kandi ubuyobozi bwa Rayon Sports nta gahunda ufite bwo guhindura umutoza. Twibuke ko ekipe ya Rayon Sports yakinye umukino nta mutoza w'abanyezamu. Ikindi kandi gikomeye cyane nta assistant coach waruhari cyangwa se nyine umutoza uwungirije wo gufatanya na Mohamed Wade kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Gusa abakunzi ba Rayon Sports cyangwa se abafana ba Rayon Sports haba abari kuri stade hari amajwi yakomeje kugenda yumvikana abakunzi bari bibereye kuri stade mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye bavuga ati nta mutoza dufite. Abandi bati Uwayezu Jean Fidel ngo arivangira ngo yanze kwirukana Mohamed Wade. Uwitwa Jean Paul Gates yagize ati nubwa mbere Rayon Sports ya ati yavira umutoza ati nubwa mbere Rayon Sports yagira umutoza w'umuswa. Undi yagize ati ni ikibazo cy'umugati abakinyi ntibagenda pe. Undi yagize ati wade bamwongerera amasezerano. Undi yagize ati wade na perezida winangira umutima. Undi yagize ati murabiyobewe iyo gasazi igiye gukina na Rayon Sports kweri. Ubwo yashakaga kuvuga gasoga ariko yanditse gasazi. Iyo gasoga igiye gukina na Rayon Sports kweri ko bakina ngo ko bakina n'inzoka bafite mu nda nazo zikabyuka nge ntawe nabishyiraho. Undi yagize ati nge ndabona ari Wade nyine uwo yavugaga yakwekaho uyu musaruro muke iyi nsinzwi. Undi yagize ati iyi ekipe izatubwira intego zayo zindi kuko ibikombe byo ndabona atari byo ntego kuko umutoza ifite suwo gutwara igikombe. Ndi yagize ati twe dukunda Rayon ku mutima ibyiza biri imbere tuyobowe neza na Fidel. Ndi yaje araseka cyane ati turabyegeka kuri Marandege Football Club papa. Undi yagize ati ubuse abasifuzi ntibabiri inyuma abasifuzi basifuye neza basifuye ari Sanford kabisa. Undi yagize ati umutoza ntabatabona ko adashoboye ati ntibabona ko adashoboye. Undi yagize ati ibi byose ni ukubera APR itarageze finali ya Mapinduzi Cup rwose nta wundi ubiri inyuma cyangwa se buriya nta wahaye akantu abagande akababuza gukina uyu mukinora. Mudushakire amakuru natwereke ibitekerezo by'abareyo tubihinire ahangaha ahuko tuze kugaruka n'andi makuru aribuze kuba agezweho muri ekipe ya Rayon Sports. Ni ibitekerezo by'abareyo tutagombaga kurenza ingohe.